Icezamu ikomeje kugora aba basore. Bagiye gusimbura APR nawe Fiston Kalala. Kandi umuzanye wese aba ari umwicanyi, yagiye kujya yose. Ibitego bibiri byombi rero by'imitwe. Bisa neza cyane, bisa neza cyane. Ikipe ya Penaliti ikora n'impinduka, Obama ndetse n'uwitwa Abudel Mohamed. Isanzwe y'ubucuruzi bwose bw'umuvandimo Ramadan Subi atanga umwanya kuri Obama. Hari abana babiri turi neza ikipe. Ramadan na Mustafa. Ose urabona ugira ngo udukipe tukaza na pasi n'ebyiri. Atari iki gice cya kabiri ntiri gukina. Ntabwo irimo, wagira ngo bayibagiye muri vestiaire. Nayo ikora. Wagira ngo ivuye bayihaye. Richmond Lamptey yinjira mu kibuga asimbuye Mamadou Sy. Mamadou Sy asohoka mu kibuga asimbuwe na Rasta bamwita Richmond Lamptey. APR ikubitwa igitego cya kabiri. Kugeza ubu ni ibitego bibiri bya Pyramid. Pyramid 2, APR 1. Ndebera muri umwere umupira agahita awuhereza. Ikindi kirajyamo. Ahita amanuka mu mutwe we. Bamwita Fiston Kalala Mayele, ahagurutsa abafana mbarwa ba Pyramid. Abafana 12 ba Pyramide. Pyramide ikomeje gucurika ikibuga, curika ikibuga, curika ikibuga, curika ikibuga, passe, passe, passe. Byoroshye cyane ku ikipe ya APR mu by'ukuri, kuko Umukinnyi w'ukwezi w'ikipe ya Pyramide ahita akora icyo bita gupasa umupira. Aha ngaha rero birasaba kumbura igitego cyabaye hanze. Kuyisekura mu ncundura iyo bacyanga nacyo se n'ubundi ko yari yabaduhora uriya mutungo usifuzi, ariko yabagira inama baranga. Ko bacyanga ko ubundi nyuma indi minota yashira nta kintu kirajyamo. Yabagiriye inama banga kuyumva, boza bari bo. APR amatsindira yarebesha amaso, ariko kuyakandagiramo ni ikibazo. Kuko bazataha batavugana n'amatsinda ntari yarenga ashaka abana ya nyuma, ubundi niyo kwemera. Ngo rirenge gusa. Ya nyuma kwemera. Niko marite rimwe na umunota ifite baro nta n'isegonda. APR yawe ubuze umupira bawushakisha itoroshi. Zabonye ikibazo kiri hepfo, ikipe yawe wabibonye. Umufana wa APR ati ntari narenga kandi ryarenze kare. Banza ikosa rya mbere yakoze gutangira mu gice cya kabiri yica ikipe ngo arasimbuza. Ntabwo ari ikibazo, ntabwo. No, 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 n'ubu reka nkubwire, uriya mukinnyi Kuriya agiye gukina ko bitabishyushye, ubundi ni iki yakina? Uzi yari kugumishamo ikipe yatangiranye nayo n'iminota nk'10. Barafinda iriya kipe, barafinda reka araserereza buriya, nubwo atakina ibintu byiza, ariko aba ubwoba yabaserereza. Yagize buriya ikipe Arabakenga. yasimbuye. Batsinze igitego cy'uburanga shiba, dufite abadefanseri baranga. None se ubundi ko yamukuyemo, sibyo ko yasimbuje rampurase maze gukora iki? Nyezamu bararangira akagira ubwoba agatishyira gatatu. Uretse ubundi wagiyemo wabonye yakoze ni iki yari yakora, uretse cya yantuze yagira iburasi imwe yakoze. Pavel Nzira baramugeraho akagira imbeho mu nda. Iyi kipe yatangiranye yari imaze no Ni kumenyera. gute Pavel agira imbeho mu nda? Abafana ba APR barumva barira. APR, KNC bose barumva barira. Ubundi wamutsinze igitego ntabwo wumvise wacu. KNC bakimara kumutsinda, Rayon Sport ikimara kumutera kimwe, yagize imbeho mu nda, yumvise yarira. Ikipe ya APR. Wumvise yariya, kereka wamwumvarije gutya. Ejo ntabwo afatira Misiri. El Shaarawy Ahmed. Ikipe y'imyitozo y'ibintu. Yampaye. Wa mbere ni Ni wa mbere ahari. El Shaarawy niwe wa mbere. Si we wa mbere ukorera. Inde? Aho tubwira indi. Na Chibi nawe arabakinnyi. Umupira kwa Rashim Touré. Ikirenge cyayo kimwe kiri mu mikino y'amatsinda ya CAF Champions League. Nyine mu kanya. Mu matizo kuri kugeza ubu nibura Mu kanya baraba bayitsinze kimwe. Amahirwe yo gutuma bahumeka yabonetse, umwuka wabonetse wo kuba bahumeka ubu ngubu nibura. APR irakomeza Icyo bashakaga kudefanda, batsinda byinshi. Kuri pressure yo kuba batize kuba bakomeza. Ikipe ikomeye cyane mu by'ukuri, iyo ishaka igitego urabibona kandi biragira ikibonye muri iki 2 byagaragaye ko Nabonye umutoza avuga ati ibintu urimo ukina ni ibi. Cyane. Ibitego bari batsinze kuko na bapasanyije. Igitego cy'ubuki, golazo! Yahise aryama. Golazo! Ariko sinaho bataha. Piramide! Piramide! Bao ya pili. PAP rero ikaba APR 1. Yongeye gukora impinduka, ndabona avuye mu kibuga Dawuda Yusufu. Dawuda Yusufu avuye mu kibuga, ariko asimbuwe na Atuyisenge Arsene. Rero ntabwo yabura. Watangiye, watangiye. Avuyemo Dawuda, niwe uvuyemo Dawuda. APR FC batangiye gukina umupira. Bivuze ko rero Ngiye kuwukamo gake gake neza neza. Agakina na Tuyisenge Arsene, Barakwishyiramo imbaho. ari gufata uruhande rw'iburyo ruboneka raro. Nkunda Ariko baro yayigezeho ntayipfusha ubusa. Nkunda kuntu kariya gakinnyi Ese kiruka. bagiye bakina kuri ubu mbere yose bakina. Ko bashakaga penaliti se? Iminota 74. Ubundi APR yagira ngo ashaka ko itsindwa igitego ikanagutsinda. Yaratakaje, yaratakaje. Dani we. Kuri kimwe cy'ikipe ya APR yatsinzwe na Dawuda Yusufu wamaze kuva mu kibuga. Ariko umutsibo nawe arimo ariruka. Kirukanka se. Ariko zitangiye hepfo. Ikipe ya APR ifite iminota 15 yo Kina na City, wabonye kuri gukina na City. Zo kuba yishyura igitego cya kabiri yatsinzwe, cyangwa se inzozi zayo zo kujya mu matsinda ya CAF Champions League uyu mwaka w'imikino zikaza kurangira kuri Air Defense Stadium i Cairo, ikaza shampiyona, cyane ko nta mukino Gerageza agira imbeho mu nda. Kubera imikino mpuzamahanga APR yashiparinze, bagiye Kirisito Karamba yaragiteka mwumvise. Nawe yikise bagiye mu matsinda Agira imbeho mu nda. Bagiye uwatsinze ari ukwitaba. Mba none. Arsene ngo baramwogosha. Wabonye Dawuda watsinze. Bamenye ijambo. Abantu bose dutegereje kureba ese umutoza Darkono niba uyu mwaka byanze, Bari kumurekera. atari icyo yakoramo, Yazamutiye. kuko umuntu yategereza ko ikipe ishobora kuba umwe Ni nawe baravuga ngo niyo cyangwa se mukinnyi washaka bakinnye cyane bafite ubwoba. Ntabwo yabona igitego cye rwose. Yanyuzamo y'ikibuga. Yego nagashi. Imikino bari barayirukanye mu ikipe y'igihugu. Ubona ku mbuga nkoranyambaga Ntabwo abantu ibyo yifuzaga n'ubundi byabaye, kuko rwose bagaragaje ko ikipe ya APR Football Club yavana ikipe ya Banyere. Icyo ni igitego rero cya Fiston Karara Mayere, igitego cyatumye ikipe ya Pyramide igirira avantage yo kuba kugeza ubu ngubu iri imbere, yakaje yerekeza mu matsinda ya Champions League bagiye gukina ku nshuro ya kabiri, kuko gusa uyu mwaka ushize, umwaka ushize ikipe ya Pyramide muri